Regira ngo rero munyemerere tugaruke noneho ku kiganiro Patrick Muyaya Katembwe. Uyu ni ministri w'itangazamakuru n'itumanaho, uyu kandi ni n'umuvugizi wa guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni ikiganiro yagiranye na radio Okapi. Iyi radio bagiranye iki kiganiro mu gihe mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo by'umwihariko muri Kivu y'Amajyepfo imirwano yongeye kubura, ariko noneho ku kigero cyo hejuru. Ni imirwano twavuga ko ifite ikigambiriye kubera ko ni imirwano ifashe indi ntera. Ni mu gihe abura amasaha make cyane ngo impande zombi cyangwa se hasimwe amasezerano twavuga ko ari aya burundu yo guhagarika imirwano no kugarura amahoro, hagashyirwa imbere ubucuruzi mu karere k'ibiyaga bigari. Ni imirwano bigaragara neza ko irimo gusatira umujyi wa Uvira, ndetse ikaba n'imirwano uruhande rwa leta rukomeje gutsindwamo, dore ko nk'ubwo ku munsi w'ejo ubwo yatangiraga ku kigero cyo hejuru abarwanyi ba M23 bahise banafata agace kamwe k'ingenzi aho muri Kivu y'Amajyepfo. Ni ikiganiro bagiranye habura iminota mike cyane ngo ba perezida bayeberekeza i Washington DC kujya guhamya ayo masezerano. Birumvikana rero ko icyo kiganiro cyagombaga kwibanda kuri izo ngingo ebyiri z'ingenzi. Hari ibijyanye n'iyo mirwano yongeye kubura ndetse n'amasezerano ya Washington. Umunyamakuru rero yamubajije kubijyanye n'iyo mirwano yongeye kubura, mubaza ku ijambo kuri ubu ngubu Tshisekedi Chilombo yiharaje ryo kuvuga ko yatewe ibyuma mu mugongo. Ibyo byose Patrick Muyaya akabisubiza agaragaza ko ngo Tshisekedi yagiye ku butegetsi ashaka kubana neza nabo yita ko ari se n'umwana, ngo ubwo ni M23 n'igihugu cy'u Rwanda, niko Muyaya bisobanura. Ariko kandi ngo ni mu gihe ibintu byose byari byamaze kujya ku murongo, kandi n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyamaze kwinjizwa mu muryango wa Afrika y'Iburasirazuba EAC. Ngo icyo gihe nibwo M23 ibyavuga ko ari se n'umuhungu ngo bahise noneho batangiza intambara mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nibyo bafata rero ngo nko kubatera ibyuma mu mugongo. Muri iki kiganiro rero yavuze ku bijyanye n'ibice batangiye kwigarurira muri Kivu y'Amajyepfo, avuga ko ibyo byose ngo ari byo M23 nabo bafatanya ngo barimo gukoresha mu rwego rwo kugira ngo bacubye n'ubundi cyangwa se bahagarike ibiganiro bisa naho bigiye kugana ku musozo. N'ubundi ngo babikoze mu mwaka ushize mu kwa 12, ngo ubwo n'ubundi hagombaga gusinywa amasezerano ya nyuma yo guhagarika imirwano. Gusa n'ubundi ngo nyakubahwa Perezida Paul Kagame yanze kwitabira ibyo biganiro bya Rwanda. Nkibutsa ko u Rwanda rwabisobanuye rwanze kubyitabira kubera ko M23 isa n'ifite urufunguzo muri iyi ntambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yari yabujijwe kwitabira. Ari nayo mpamvu hatangijwe ibi biganiro noneho bigaragaramo impande zose, Doha na Washington. Ntabwo nshaka kwizimba mu magambo cyane, reba hasi handitse subscribe, reka nanjye nkwinjize muri iki kiganiro mu buryo burambuye uyumvire neza uko Patrick Muyaya yasubije ibibazo bijyana n'izo ngingo ebyiri, ni intambara ndetse n'amasezerano ya Washington. Le chef de l'État Félix Tshisekedi se rend à Washington pour l'entérinement de l'accord RDC-Rwanda signé sous l'égide des États-Unis d'Amérique. Dans un entretien exclusif accordé samedi à Radio Okapi, le porte-parole du gouvernement Patrick Muyaya a indiqué que ce déplacement du pays de l'oncle Sam témoigne une fois de plus de la volonté de Kinshasa de restaurer une paix durable dans la partie est du pays. Il a également appelé la population à la vigilance et à l'unité afin de ne pas laisser la voie aux envahisseurs rwandais. Suivez Patrick Muyaya Katembwe dans cet entretien avec Blaise Ndongala Mayanda. Bonjour Monsieur le Ministre. Bonjour Monsieur Ndongala. Le chef de l'État Félix Tshisekedi annonce son départ pour Washington afin d'entériner l'accord de Washington, mais sur le terrain des hostilités, la situation s'enlise. Quelle analyse faites-vous de cet engagement de Kinshasa? Écoutez, le président de la République, depuis le premier jour où il est arrivé aux responsabilités, s'était engagé pour la paix. Et vous savez qu'avec l'attitude inutilement belliqueuse du Rwanda, avec les conséquences qu'il y a sur le terrain, nous étions engagés dans un processus de paix qui a capoté du fait de l'absence du président rwandais à Luanda. Souvenez-vous, nous sommes en décembre 2024. Par la suite, il y a eu des relais, des initiatives qui ont été prises notamment au niveau de Doha et de Washington. Et dans ces cadres, il y a plusieurs documents que nous avons préparés, notamment la déclaration de principe qui a été signée en avril, mais puis plus tard, le 27 juin, nous avons signé un accord. C'est dans l'ordre normal du gouvernement américain, à la suite de la signature de cet accord fait par les ministres des Affaires étrangères, d'inviter les chefs d'État pour entérinement. Et donc, le président de la République va faire sa part dans le cadre de son engagement pour le
Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ari mu rugendo rugana i Washington ahagiye kwemeza mu buryo bwa burundu amasezerano ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda yasinywe ku bufasha bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni mu kiganiro cyihariye yahaye Radio Okapi, umuvugizi wa Leta Patrick Muyaya yavuze ko urugendo rugaragaza ubushake bwa Kinshasa bwo kugarura amahoro arambye mu burasirazuba bw'igihugu. Yanasabye abaturage gukomeza kuba maso no gushyira hamwe kugira ngo hataboneka icyuho cyatuma abarwanya igihugu bakomeza kukinjiramo. Twakiriye rero bwana Patrick Muyaya Katembwe kuri radio, ni mu kiganiro yagiranye na Blaise Ndongora Mayanda, ni umunyamakuru wa Radio Okapi. Muraho neza bwana Patrick Muyaya? Muraho neza. Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yatangaje ko agiye kwerekeza i Washington kugira ngo ashyire umukono ku masezerano ya Washington hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda. Ariko nanone ku bijyanye n'imirwano iri ku butaka, ibintu biragenda birushaho kuzamba. Ese niki mwatangaza cyangwa se niki mwavuga ku cyemezo cya Kinshasa cyo kwitabira aya masezerano ni mu gihe imirwano ku butaka ikomeje? Murakoze. Perezida wa Repubulika kuva ku munsi wa mbere yajya ku butegetsi yafata inshingano zo kuyobora Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yiyemeje kugarura amahoro. Murabizi ko kubera imyitwarire irangwa n'igihugu duturanye cy'u Rwanda cyangwa se imyitwarire bahora bagaragaza, inzira y'ubushotoranyi bwabo ni ingaruka zibikomeje kuba ku baturage bacu, kandi twagiye rwose tubigaragaza mu nzira zitandukanye mu biganiro by'amahoro, tukagaragaza ko dushaka kubana neza nabo. Icyo gikorwa rero cya mbere cyo kugaragaza ko twifuza kubana nabo neza, navuga ko cyapfubye cyangwa se cyapfiriye i Rwanda ubwo perezida w'igihugu cy'u Rwanda yanze kugaragara mu nama yagombaga kurangiza amakimbirane ku nshuro ya nyuma mu Kuboza 2024. Icyo gihe yanze kwitabira ibiganiro. Ni nyuma yaho habaye indi mishinga ndetse n'inama zitandukanye zirimo noneho n'ibiganiro bya Doha n'ibya Washington. Ni muri ibyo biganiro twakoze inyandiko nyinshi zirimo nka Declaration of Principles n'amasezerano yasinywe muri Mata. Hanyuma ni nyuma yaho kwa 27 Kamena dushyiraho amasezerano ya burundu. Uko imikorere ya Leta ya Amerika rero imeze, iyo abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga basinye, hakurikiraho noneho gutumira abakuru b'ibihugu kugira ngo bemeze ayo masezerano no gukomeza kuyashyira mu bikorwa. Ni muri urwo rwego rero perezida wacu nyakubahwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo azajya kugaragaza uruhare rwe mu rugendo rwo kugarura amahoro mu buryo bwa burundu. Ni kubirebana rero n'ibiri kubera ku rugamba nk'uko warubimbajije bwana Blaise. Murabizi neza ko u Rwanda n'umutwe wa M23 bafite ibyo bashaka cyangwa se barashaka bo gukomeza kugaragaza ko bifuza intambara. Ni nayo mpamvu bakomeje kugenda batugabaho ibitero banafata ibice bitandukanye. Ni mu gihe nyamara habura amasaha make cyane kugira ngo dusinye cyangwa se dushyire umukono ku masezerano. Ariko twebwe imbere y'abahuza by'umwihariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika, twe rwose dufite umutima wacu uragutse kandi uragaragaza icyo twifuza kuri aya masezerano ya Washington. Dufite ubutumwa butomoye bwo kubahiriza ibyo twiyemeje kugira ngo amahoro asesuye agaruke mu burasirazuba bw'igihugu cyacu. Hanyuma rero abo bakomeje kugenda batugabaho ibitero, nta kindi umuhuza arabibona ko bashaka ko amahoro nyine atagerwaho mu buryo bwa nyabwo. Murakoze Patrick Muyaya. Ni kubijyanye n'amasezerano y'akarere yo kwinjira mu muryango umwe, birasobanura bite? Icyo mwatubwira kuri ibyo ngibyo birasobanura bite? Ibijyanye n'ubukungu cyangwa se murabisobanura mute amagambo ya Perezida wa Repubulika aho yavuze ngo babakubise icyuma mu mugongo mu mwaka wa 2022, kubera ko avuga ko yagiye ku butegetsi mu mwaka wa 2019 afite gahunda n'ubundi yo kuzahura ubukungu bw'akarere, gufatanya n'ibihugu mu bijyanye n'ubukungu mu karere. Gusa ngo baje kumukubita icyuma mu mugongo, niyo mvugo ari gukoresha. Ese ibi ngibi murabisobanura mute nyakubahwa minisitiri? Murakoze. Perezida wa Repubulika nk'uko nabivuze akimara gutangira inshingano ze, akimara gufata ubutegetsi, icya mbere yakoze twavuga ko ari urugendo rwo gusura ibihugu by'abaturanyi. Yasuye abaturanyi bose, yahuye n'abakuru b'ibihugu byose byo mu karere. Yizeraga rero ko ashobora gufungura rwose icyo twafata nk'ikiraro gishya cy'amahoro n'ubufatanye mu bijyanye n'ubukungu. Icyo gihe Perezida wa Repubulika yashyizemo imbaraga kandi yari afite uburyo bugaragara buhamye bwo kubana neza n'abaturanyi bacu. Suko rero
ko rwose atarazi neza imigambi y'igihugu cy'u Rwanda nk'umugambanyi, ahubwo nuko yifuzaga mu rwego rwo gutekereza ku nyungu rusange. Twashakaga uburyo bwo kubona amahoro kugira ngo abaturage bacu bacuruze buri munsi kandi bakorane na bagenzi babo mu gihugu cy'u Rwanda mu mutekano usesuye. Ni nayo mpamvu rero twinjiye twebwe mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba EAC, kwari ukugira ngo rwose twebwe duce impaka, tugaragaze ko dushaka gufatanya n'abandi mu bucuruzi kandi duhe abacuruzi bacu uburyo bworoshye bwo gukora ubucuruzi bwambukiranya imipaka. Ibyo byose rero bijyanye n'imyumvire ya Perezida wa Repubulika Tshisekedi Tshilombo yo kubaka urufatiro rugaragaza ituze n'iterambere binyuze mu muryango w'ubukungu uhuza ibihugu byo mu karere. Ndibutsa ko ibiganiro bya Washington byibanze ku ngingo ebyiri muri rusange, harimo umutekano n'iyubahirizwa ry'intego ziganisha ku bufatanye mu by'ubukungu bw'akarere. Ni mu nyandiko rero za nyuma zakozwe n'amatsinda yacu hashyizwemo uburyo bushya bwo kubaka ubukungu bw'akarere, ariko twongeyeho ko amahoro y'ukuri azabaho ari uko ingabo z'u Rwanda zamaze kuva ku butaka bw'igihugu cyacu mu buryo bwa burundu kandi zigahagarika mu buryo bwa burundu inkunga yose baha umutwe wa M23. Ni ku kibazo cyawe rero, kuba umukuru w'igihugu yarifuzaga amahoro agasura ibihugu byose abigaragariza ko yifuza amahoro, akajya mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba agaragaza ko yifuza amahoro n'ubucuruzi bwambukiranya imipaka, gusa nyuma bakaduca inyuma bakadutangizaho intambara mu mwaka wa 2022. Nibyo koko kwari nko kudutera icyuma mu mugongo. Ni mu gihe twebwe twari twahindukiriye amahoro n'ubucuruzi, bahise bahitamo nyine kudufatirana badujombagura ibyuma mu mugongo nk'uko yabivuze. Bwana Patrick Muyaya, ni mu masaha make cyane asigaye cyangwa se harabura iminota mike kugira ngo Perezida Tshisekedi yerekeze i Washington kandi yemeze rwose ayo masezerano mu buryo bwa burundu. Ese ni ubuhe butumwa mwaha abaturage kuri ubu ngubu barimo kugirwaho ingaruka n'intambara yo mu burasirazuba ndetse n'abanyekongo bose muri rusange? Murakoze. Ubutumwa bwacu bwa mbere ni ubwo kwifatanya, guhumuriza no kugaragaza ko rwose tuzakomeza gukurikirana umunsi ku wundi birimo kubera mu bice by'amaboko y'umwanzi ndetse n'imirwano mishya yongeye kubura. Ni nayo mpamvu Perezida yohereje umuyobozi w'igisirikare uyobora intara ya Ituri na Beni, ni ku rwego rwo hejuru, ndetse anashyiraho undi guverineri w'igisirikare wo muri Kivu y'Amajyepfo kugira ngo noneho akurikirane bya hafi ibibazo by'abaturage ndetse n'iyi mirwano yongeye kubura, aho bashaka gufata ibice bishya birimo n'umujyi w'ingenzi. Uruzinduko Perezida wa Repubulika agiye gukora i Washington rugamije ikintu kimwe gusa, ni ugushaka igisubizo cyihuse kigarura amahoro n'umutekano. Turasaba abaturage kwitondera ibihuha n'ibikorwa byo gushuka cyangwa se kuyobya rubanda, n'ibikorwa bikomeje kugenda bikorwa na se ndetse n'umuhungu we. Ubwo ndashaka kuvuga u Rwanda na M23. Kenshi twagiye tugaragaza icyo twita uburozi bw'igihugu cy'u Rwanda, uburyo bahora bagamije gucamo abanyekongo ibice ndetse no kubatera urujijo kugira ngo bahungabanye ubufatanye bw'igihugu cyacu. Niyo mpamvu rero muri gahunda za leta dufite izirimo iyitwa Terema. Dukomeje gusaba abaturage kuba maso, kwirinda gucikamo ibice ndetse no gukomeza kuba umwe kugira ngo tubashe kugarura ubutaka bwacu no gusubizaho ubutegetsi mu mahoro. Murakoze cyane Bwana Patrick Muyaya, Ministre. Natwe turabashimiye. Rwandais, parce qu'il y a toujours un venin de la division, un venin de la confusion qu'on veut constamment inoculer dans notre opinion pour fragiliser le bloc national autour du président de la République. C'est pour ça que dans le cadre de la campagne congolaise Téléma entre autres, nous continuons à appeler notre population à la vigilance et à la mobilisation pour être sûr que nous avons les blocs nécessaires qui nous permettent de faire face à cette épreuve pour récupérer les parties du territoire occupé et pour la restauration de la paix. Messieurs les ministres, nous vous disons merci. Merci à vous.